Reka nongere mbasuze kandi nkomeze kubifuriza kugubwa neza abakunzi ba Uwezo TV Show ni TIG tura muzike nkushimire wewe wamaze gukanda subscribe na utirekanda cyangwa ari bwubanye natwe nkusabe urebe munsi inkuru ahantu handitse subscribe ubundi kandemo kugira ngo bizajye bigufasha kumenya ko hari amakuru mashya dushyizeho ubundi unyaruke uze uyumve nshimire umuntu wese ukandireke nshimire umuntu wese utanga ibitekerezo nshimire umuntu wese udushyaringira mu magrupe agiye atandukanye wowe meze neza ukomeze gushimira Imana kandi nawe utameze neza ukomeze kwisenga wizeye ibintu biraza kuba bigenda bicamo uyu munsi biba bimeze neza ejo bigahinduka ni kwisiteye ariko burya tuba tugomba gushakisha uburyo dushakisha ibisubizo by'ibibazo tugenda duhura nabyo mu buzima bwa buri munsi tujye kuba tuganira byinshi bitandukanye muri ekipe ya APR Football Club hari umukinnyi rwose biri kugenda bitangazwa ko uyu mukinnyi agomba kuba ajoininga ekipe ya APR Football Club vubahanga uyu mukinnyi tugiye gusa nk'abamuganiraho tugende tubahereza ishusho yiwe rwose mu minsi ishize twabaye nk'abamuvugaho ariko aho bigeze birakwiye ko twongera kumuvugaho kuko biri kugenda bica amarenga ko rwose ari mu nzira yerekeza muri ekipe ya APR Football Club wo mukinnyi uraza kwibaza ngo ninde sibyo gusa turaza kureba bamwe mu bakinnyi bari kugenda basaba iyi ekipe ya APR Football Club release leta kugira ngo bajye gushakira amaronko ahandi hantu ese abo bakinnyi bo ni bande ibyo byose tugiye kuba tubirebera hamwe we sabwa nta kindi uretse kudukurikira kugira ngo udacikwa n'iyi nkuru yose uko yakabaye uyu mukinnyi twamuvuzeho ariko aho bigeze birakwiye ko twongera kumuvugaho kuko hari benshi wenda bacitswe byinshi bimuranga ariko bitewe n'ukuntu inkuru turi kugenda tubona ko rwose uyu mukinnyi ashobora kuba agiye kujoininga ekipe ya APR Football Club bidatinze twifuje kongera kubahereza ishusho kuri we yitwa Ricky Banda uyu mukinnyi Ricky Banda yavutse ku itariki 6 z'ukwezi kwa gatatu 2021 afite imyaka 23 yavukiye mu gihugu cya Zambia afite metero 1 na santimetero 86 akina hariya hagati rwose yataka ariko naganiriye n'umwe mu bantu batuye hariya Zambia mubaza byinshi kuri Ricky Banda yantangarije ko uyu mukinnyi ari umuhanga pe ku buryo ekipe ya APRFC iramutse imusinyishije yabiguze umukinnyi mwiza kandi ukiri muto ufite imbaraga ufite igihagararo kabisa metero 1 na santimetero 86 urumva ko ni umukinnyi ukomeye cyane akunze gukinira ekipe y'igihugu ya Zambia ariko yabatarengeje imyaka 23 akaba akinira ekipe y'ikirebe yitwa Red Arrows Football Club yaje kuba ayijoininga ku itariki 6 z'ukwezi kwa 8 2021 amasezerano ye agomba kurangira ku itariki 30 z'ukwezi kwa 7 2024 urumva kuba amasezerano ye ari kugenda akendera iyo ni opportunity cyangwa se na mahirwe kuri ekipe ya APR Football Club yo kuba yahita isinyisha uyu mukinnyi Ricky Banda uyu mukinnyi ikindi wamumenyaho hari imikino yitabiriye ya CAF Confederation Cup yakinnye imikino 3 atsinda igitego kimwe nta assist yatanze mu mikino 3 yakinnye iminota 137 Champions League yakinnye imikino 2 atsinda igitego kimwe yakinnye iminota 134 Zambia team yabatarengeje imyaka 20 yakinnye imikino 4 atsinda ibitego 2 mu gihe senior cyangwa se ekipe nkuru yakinnyemo imikino 6 atsinda igitego kimwe ku myaka ya 23 urabona ko uyu mukinnyi Ricky Banda rwose ari kugenda avugwa muri ekipe ya APR Football Club rwose aramutse azanywe ashobora kuba yagira byinshi akorera iyi ekipe nkuko uwo muntu utuye muri Zambia nanamushimira yaje kuba anganiriza akampereza ishusho y'uyu mukinnyi nanjye ubwanjye nkahita angira gutya nkavivura reka dutegereze turebere Ricky Banda ko aba ajoining ekipe ya APR Football Club bidatinze reka twirebere bamwe mu bakinnyi bari kugenda bisabira release ileta cyangwa se urupapuro rubarekura
urupapuro rubarekura rwose cyangwa release letter ni urupapuro uhabwa nyine kugira ngo ube wabasha kujya gushakira akazi ahandi hantu ruba rwerekana ko ufite equipe uturutsemo equipe buri guhera release letter uba wemye umeze neza uri intamakemwe reka turebe aba bakinnyi bari kwifuza release letter muri equipe ya APR Football Club namwe muragenda muduhereza ibitekerezo muri comment mutubwire ese aba bakinnyi birakwiye ko obaka release leta bakigira handi cyangwa bari bakwiye kuba abakwihangana bakaguma muri equipe ya APR Football Club uwa mbere yitwa Rwabuhihi Aimé Placide uyu Rwabuhihi Aimé Placide yinjiye muri equipe ya APR Football Club 2019 yayijemo aturutse muri equipe ya Kiyovu Sport asinya amasezerano y'imyaka 2 none imyaka 2 irangiye equipe ya APR Football Club yamwongeye imyaka 3 2021 kugeza 2024 bisobanuye ko kontra yarafitanye na ekipe ya APR Football Club rwose yamaze kuba irangira Rwabuhihi Aimé Placide ntabwo yigeze abona umwanya uhagije muri ekipe ya APR Football Club bityo ari kwitegereza akabona ko rwose kuba atari kugenda ahabwa amahirwe yo gukina muri ekipe ya APR Football Club kariyeri ye ishobora kuba yakendera bityo ari kwifuza release leta kugira ngo ajye gushakisha handi ashobora kuba yahabwa umwanya wo gukina uhagije je kandi uhoraho Rwabuhihi Aimé Placide muremeranywa nawe kuba ari gusaba release leta ni sawa cyangwa yakagombye kwihangana kareba ko APR Football Club imuhereza andi masezerano kubwanje namugira inama yo gushakira handi kuko byanga byakunda muri equipe ya APR Football Club niba ifite imishinga yo kuba iri gushaka abakinnyi bakomeye kugira ngo ihatane mu marushanwa mpuzamahanga sinzi ko uyu Rwabuhihi Aimé Placide yapfa kubona umwanya uhagije nanjye namugira inama yo kuba yakwisohokera akajya gushakira ahandi undi yitwa Buregeya Prince uyu Buregeya Prince yakuriye mu ishuri ryigisha umupira rya APR Football Club noneho 2017 yaje kuba azamurwa muri ekipe y'abakuru noneho uyu Buregeya Prince 2018 2019 yakoze agahigo ko gukina imikino 30 ya shampiyona yose yarayikinnye pe uyu Buregeya Prince yanabayeho kapiteni ngira ngo abenshi barabizi ariko nyuma yuko yagendaga akina hariya inyuma muri ba myugariro nyuma yagiye azanirwaho abandi bakinnyi bakomeye bityo byaje kuba bimuviramo kwicazwa mu kuba byaramuviremo kwicazwa nawe ari kwitegereza akabona iki ari cyo gihe kugira ngo abe yahabwa release leta ajye gushakira handi dore ko bamwe mu nshuti ze zimuhora hafi abenshi bagenda batangaza ko rwose uyu Buregeya Prince agenda avuga ko ati uza kuba yakomezanya na ekipe ya APR Football Club kubwo kuba amazi igihe adakoreshwa akaba yitegereza akabona ko kariyeri ye yahita ikendera bityo akaba ari kwifuza release leta kugira ngo ajye gushakira handi ngabo abakinnyi bari kugenda bifuza kuba basohoka muri ekipe ya APR Football Club semwe murabyumva mute nk'abakunzi ba ekipe ya APR Football Club aba bakinnyi murahamanya nabo bishakire ahandi bajya gukina cyangwa bagume muri ekipe ya APR Football Club ibitekerezo ni ibyanyu no Uwezo TV show turabakunda cyane ekorashia kugira ngo nabandi batazajya bacikwa n'amakuru abari update murabizi ko amakuru yose ya APR Football Club agezweho Twitter tuyabagezeho gatanu kuri gatanu ni TIG turamuzike imana ibane namwe ibaho ubuzima kandi buzira umuze ndabakunda cyane.